N'umugore mwakunze muri benshi cyane yitwa Umunyana Anarisa. N'umugore mwakunze muri benshi cyane yitwa Mama Sava. Ndakeka ko ari benshi mwamukunze cyane ngiye kukubwira ngo iyi nkuru ngiye kuba nakubwira ibabaje cyane kuri uyu mugore ibintu byamubayeho. Rwose uri buze kuza kuba watanga n'ibitekerezo byinshi cyane kuri iyi nkuru, kuko ni ibintu navuga ko bibabaje cyane, navuga ko ari ibintu biteye agahinda cyane. Ngaho wandaya we, ngaho ibintu byo kuryamana n'ibiki n'ibiki, ngo Papa Sava ngo n'iki n'iki. Hanyuma reka mbaze nkurarikire mbere y'uko nkugezaho iyi nkuru, navuga ko idashimishije na gatoya, idashimishije cyane kuri Mama Sava mwakunze muri benshi cyane. Nongere nsubiremo kuri Umunyana Anarisa mwakunze muri benshi cyane. Reka mbaze nkurarikire, ubanze ukande subscribe, like, share, comment kugira ngo nitujya dushyiraho inkuru ujye uba mu wa mbere bagenda bazikurikira umunsi ku munsi. Ndagira ngo ubanze na ukande n'ako kantu k'inzogera kari ku ruhande, hanyuma kugira ngo nitujya dushyiraho inkuru ujye uba mu ba mbere bagenda bazikurikira. Gatanu kuri gatanu. Ikintu nababwira cyane ni uko mbakunda cyane kandi mbahuza ku mutima. Nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV. Nongere mbigusubiriremo. Hanyuma ni umugore mwakunze muri benshi cyane bitewe n'ubuhanga yagiye agaragaza muri filime y'uruhererekane yamumenyekanishije cyane, yitwa Papa Sava. Murabizi cyane kabisa, akina ari umugore wa Papa Sava muri filime y'uruhererekane mwakunze muri benshi cyane. Hanyuma nje kukubwira ngo kuri ubu ngubu iyo nkuru y'akababaro iri kugenda ivugwa kuri Mama Sava mwakunze muri benshi cyane. Kuri ubu ngubu iyo nkuru ni iyihe? Iyo nkuru ese bimeze bite kuri umugore twamukunze turi benshi cyane? Ese kuri ubu ngubu byagenze gute? Hanyuma mu minsi yashize ngira ngo ni ibintu mwibuka cyane, yigeze kwibasirwa ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane ku rubuga rwa Instagram, aho hari ifoto yigeze gushyiraho yicaye mu ntebe muri saro. Hanyuma benshi batangira kuvuga bati se Mama Sava mwokabyara mwe. Iyi nkuru ngiye kukubwira ubu ngubu natangiye kuba nayinjiramo fresh cyane. Hanyuma abantu benshi batangira kuvuga bati se Mama Sava, sinzi niba iyo foto mwarayibonye. Yagize gutya yicara muri saro, hanyuma bitewe n'ukuntu abyibushye asa nk'uzamuye amaguru nyine yicara mu ntebe. Hanyuma mu kuzamura abantu benshi bazumingaga iyi foto bakavuga bati se Mama Sava ni umupira gusa yari yambaye ubusa mwokagira Imana mwe. Sinzi niba iyo foto uriho uragireba kuri iyo screen yawe. Ndakeka ko iyo foto uriho uragireba kuri iyo screen yawe. Benshi bavugishijwe amagambo menshi cyane, dore umwijima, dore. Benshi nyine baravugishijwe cyane, baravuga bati se mwokagira Imana mwe Mama Sava, noneho ko tuzi ko ufite abana tukaba tubona, none se wambaye ubusa. Nyine ni ifoto uriho urareba, urabona ko ari ifoto yavugishije abantu benshi cyane kuri screen yawe. Ndakeka ko wagibonye cyane. Hanyuma ibyo ngibyo biza guherekezwa n'igihe ndakeka ni vuba cyane, ni ibintu bibaye vuba cyane, aho yagize gutya nibyo mu kwezi kwa munane, mu ntangiriro z'ukwezi kwa munane abantu benshi bagize gutya, n'ubundi baza kuba bamwibasira bikomeye cyane. N'ubundi bitewe n'amafoto agenda agaragaza, ugasanga nyine agenda akurura abantu, ndetse n'abantu benshi bagiye batandukanye cyane cyane abagabo, aho abantu benshi aho yatangaje ko ngo ababara cyane n'ukuntu abantu benshi bagenda bamwita indaya. Benshi cyane ngo bumvise story yiwe, aho amaze imyaka ine ngo atandukanye n'umugabo we. Hanyuma abantu mu kumenya iyi story bagenda bavuga bati byanga byakunda kuba uyu mugore yaratandukanye n'umugabo we ni indaya.
ugasanga nyine ngo abagabo benshi bagenda bashaka kuba baryamana nawe baramwifuza cyane ngira ngo ni ibintu muzi cyane burya iyo umufiye mere nyine ubusanga yaratandukanye n'umugabo we ugasanga kandi aribana ugasanga nyine ibigabo byinshi bimwifuza ugasanga binafite n'abagore ugasanga nyine biramwifuza noneho kuba ari umustari ugasanga ngo ni benshi bamwifuje cyane. Hanyuma mu gusobanura iyi kesi yihanangirije abagabo bamwifuza bavuga ngo bashaka kuryamana nawe ababimusaba abamwita ngo ni indajya ababona ayo mafoto kuri social media zigiye zitandukanye akagenda atangaza ngo ni akazi ubu se ndimbati ko afata akambara plante kandi ari umustari ari n'umugabo kandi afite n'umugore none ikintu gitangaje we nuko atangaza akavuga ati yewe iyo namaze igihe biriya biboro nabikuru umugore rwose aravuga ati se byagenze bite mugabo nkunda ati rwose iyo hashize igihe nta mubona cyangwa se umugore wanjye atabona ibyo biboro mbikora aravuga ati se byagenze bite cyangwa se atambona muri muvi urumva ko rero kuba mama Sava yagira gutya akaba yafata ifoto akaba yashyira harijya n'umustari abagomba kubikora hanyuma benshi ugasanga nyine bagenda ngo babyuririraho ngo bakamwita ngo ni indaya ngo bimeze gute ibintu nk'ibyo ngibyo ngira ngo ni ibintu muzi cyane ndetse mugenda mwumva kuba stari benshi bagiye batandukanye ati rero njyewe nihanangirije abagabo usanga bavuga ngo ni indaya benshi ugasanga barabyuririraho bashaka ko twaryamana ibyo ngibyo yabitangaje kuri imwe muri televiziyo igihe yakoraga ikiganiro aho usanga nyine abagabo bagenda bamusuzugura ndetse ndabyibuka cyane icyo gihe iki kiganiro kigikora yavuze ko ari no mu rukundo n'umusore ngo uturuka mu ntara y'iburasirazuba ngo mu Mutara akavuga ati ngewe ndokipe abantu rero usanga batangaza ngo bimeze gutya ntago ari ibintu bya fresh cyane hanyuma yagize gutya mu minsi yashize mu gahe gatoya cyane yagize gutya atangaza inkuru n'ubundi yamubayeho ikomeye cyane ibintu bibabaje cyane mama Sava avugwa ko yagize gutya ngo hari igihe ngo yabonye akazi ko kwamamaza ndagira ngo n'ubundi congratulation mama yagize gutya kuri ubu ngubu ntabwo ninya kuba nabivuga no minsi yashize yagize gutya aba brand ambassador w'ikinyobwa cyitwa urwunge ngira ngo ni ikinyobwa muzi cyane kinararyoha cyane nizere ko nyine nabo bamamarije nyine mwagakwiye kuba mwanandira fresh cyane hanyuma kuri ubu ngubu uyu mugore ni brand ambassador w'iki kinyobwa ibintu byagakwiye kwishimirwa cyane ndetse byishimiwe cyane n'abafana ba mama Sava cyangwa se umunyana Anarisa hanyuma mu minsi yashize yatangaje uburyo yabonye akazi iyo nkuru navuga ko ibabaje cyane inkuru iteye agahinda cyane abantu bakora ibi bintu bagakwiye no kuba abana bicikaho hanyuma uyu mugore ngo yagize gutya aza kuza kuba yabona akazi ko kwamamaza kampani runaka hanyuma mu gihe ngo umubosi yamuhamagaraga muri ofise ngo yavuze ko ngo afitemo igitanda hanyuma ngo ashaka ko baryamana kugira ngo aze kuza kuba yamuha ako kazi urumva ko ari ibintu bikomeye cyane hanyuma mama Sava acyumva ibi bintu ngo yahise akatira iki kibosi cyangwa se iki kigabo ngo cyari cyamuhaye aka kazi ko kwamamaza hanyuma biza kuza kuba byanarangira cyane hanyuma aza kuza kuba yatangaza ko iki ngiki ari kimwe mu kigeragezo cyamubangamiye yahuye nacyo ubwo uyu mugabo wamurangiraga akazi noneho kuba yari afite uburiri muri office kugira ngo babe babikorera naho ngaho agatangaza ko byanga byakunda uwo bosi atari we gusa yari abikoreye ahubwo abantu benshi cyane cyangwa se abakobwa benshi cyane bahashiriye bitewe no kugenda abashuka ugasangana basambanyiriza muri iyo office urumva ko rero ari inkuru navuga ko ibabaje cyane yabaye kuri mama Sava ibi bintu byamubayeho nubwo uyu mubosi intego yari amufiteho itagize gutya ngo ibe yacamo ariko urumva ko ari ibintu bigayiketse cyane ndetse ari ibintu
binababaje cyane. Hanyuma anagaruka ukuntu bamwe mu bantu benshi bagenda bavuga bati aryamana na papa Sava, abandi bakavuga bati bitewe none n'imikinire n'ukuntu bababanye mu rugo nyine muri filime, akenshi na kenshi ubwo ngubwo bararyamana mu buzima busanzwe. Agenda avuga ati rwose njyewe ati rwose ati njyewe papa Sava abantu benshi bavuga ngo ndyamana nawe nuko duhuriye mu kazi, abantu benshi busanga bavuga bati rwose ntabwo ari ibintu byiza cyane kuba wafata umuntu nakaza umuntu ahuriyemo nawe n'umuntu ugasanga abantu benshi bagenda bamufata ngo ni indaya, abantu benshi bakagenda bamvuga ngo aryamana ngo na papa Sava ndetse abagabo ngo aryamana nabo. Urumva ko rero ari inkuru navuga ko idashimishije cyane. Abantu bose bumvise ibi bintu bagize amarangamutima akomeye cyane ndetse n'ibintu byamubayeho, ndetse abakobwa bagakwiye kuba bakuramo isomo. Burya mbabwire ndakeka ko njya ndeba ni benshi n'abakobwa benshi badukurikira kandi bakiri batoya cyane, imyaka mikeya cyane, ubusanga Diance ireba izi nkuru ari abakobwa cyane rwose. Mbanze nkubwize ukuri, umubosi cyangwa se umugabo uzakurangira akazi akakubwira ngo mubanze muryamane, nubyemera ako kazi ntikazagenda, byanga byakunda azakwirukana vuba. Ikindi uzarambirwa kuko igihe cyose agushakiye ni pyasupyasu. Azajya abikora rwose, niyo mpamvu mwagakwiye kuba mwakwihagararaho. Umuntu uburyo uvuga ngo niba umugaragarije wenda nshaka kuba nazamuka gutya, wenda nkina ibingibi mfite impano n'iyi ngiyi, ugasanga umuntu ubifitemo ububasha arakubwiye ngo banze ngutsure ngo tubiganireho, utubanze ngo tunaryamane, byanga byakunda ibyo bistafu nubigeramo azagusambanya rimwe, azahora abikora nta hantu uzamucikira. Niyo mpamvu rero bakobwa mugenda mudukurikira, ruswa y'igitsina mwa bantu mwe ntabwo ari nziza cyane. Ibyo bintu busanga binarangira nabi, ugasanga kwirukanye mu kazi, ugasanga nta kintu bikumariye. Urumva ko rero ari ibintu bibabaje cyane, ndetse hari n'abatwara inda bigendeye ku gutyo gusanga ni ruswa y'igitsina, ugasanga nyine birangiye gutyo, nyine birangiriye mu marira. Hanyuma ndabakunda cyane, urumva ko ari ibintu bibabaje cyane kuri mama Sava, ukuntu bagenda bamufata ibyo byo umugabo wamushutse kuryamana nawe muri ofisi. Urumva ko rero abakobwa bagakwiye kuba bakuramo isomo. Ndabakunda cyane, nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV. Niba utaraka subscribe ukande subscribe, like, share, comment kugira ngo ntiyo dushyiraho inkuru yo mu mbere bagenda bazikurikira umunsi ku munsi. Hanyuma ndabakunda cyane, Uwiteka akomeze abarinde. Ciao.